So ngira ngo ntangiye mbereka kaburimbo. Aha turimo turava ahazwi nk'Igako, ahangaha turerekeza nk'inyamata. Inzu nje kubereka rero ikora neza kuri iyi kaburimbo, hano muri santere ya Mbyoneza. Ku bantu bahazi, haruguru gato y'umuhanda ujya ka Jenesi. So ni ukuvuga ngo inzu ni iyi ngiyi, ihera hava muri kaburimbo ugahita winjira mu marembo y'inzu neza. Inzu rero tubereka, iyi jardin yose mubona ni iy'iyi nzu. Ngira mubona ko ari inzu iri ku muhanda ifite n'akazu k'ubucuruzi. So, inzu ni iyi, ni iyi ngiyi, ni inzu nini cyane cyane, ifite ibyumba bitanu ndetse n'ibindi bintu byose muzi biba bisabwa ku nzu y'abasirimu kandi yujuje byose. So inzu ni iyi ngiyi. Mu by'ukuri ngira ngo murabona ko nta kintu cyo kuyinenga na kimwe gihari. Ni inzu iri ku buso bunini cyane, ndakeka bushobora kuba bwanarenga nk'igihumbi. So ngira ngo murahabona, mu by'ukuri ni inzu ihagije, ifite igisenge cy'amabati meza. Ngira ngo murabona mpagaze ku muhanda, sorry, ku rubaraza rwayo cyangwa se ku irembo ryayo. Aha ni muri kaburimbo, ngira ngo murahabona. Iyo modoka mubona irerekeza i Nyamata. None kuva hariya kuri kaburimbo ikora ku mihanda ibiri. Reka ngende mbereka n'ahandi hose. Ubu ndimo ndamanuka ku gipangu cyayo mu wundi muhanda wa kabiri uyinyura mu rubavu. Ni inzu ifite n'ama annexe akodeshwa ukwayo. Ni ukuvuga ngo inzu nini ukwayo ikagira n'izi annexe mubona zihereye aha, izi zifite kano kugi kari hagati yazo. So ni ukuvuga ngo ni iriya nzu nini ndetse n'aya ma annexe y'abapangayi. Ngira ngo murabibona, mu by'ukuri ni ahantu hanini. Ni ukuvuga ngo ni uguhera hariya kuri turiya dutafari twa rukarakara, ukazamuka ugashyiramo iyi nzu yose uko yakabaye, ugahita ugenda hariya bari abantu bahagaze, ni kuri kaburimbo neza. Ngira ngo urabona inzu yo ni iyi ngiyi. Mwa bantu mwe, iyi ni imari iri hano mu karere ka Bugesera, umurenge wa Mayange, ahazwi nko kuri Mbyo. Kuri Mbyo muri santere neza kuri kaburimbo. Ngira ngo murabibona ko iyi nzu isohokera kuri kaburimbo. So, ngira ngo murabibona neza, dore inzu ni iyi ngiyi, inzu nziza y'igisenge cyiza nini bihagije. Reka nze mbereke n'ako kazu nababwiraga k'ubucuruzi kari kumwe nayo. Inzu nziza kandi nyamara ibiciro ngewe barimo barambwira ko ngo biri hasi. So, ngira ngo murahabona, ninjiye mu ka jardin kayo imbere ku muhanda kuri kaburimbo. So, ni ahantu ushobora kwicarira utuje. Ngira ngo murabibona ko hariya ni kuri kaburimbo. Hanyuma iyi ni annexe y'ubucuruzi ku muhanda, ngira ngo murabibona. Hanyuma inzu ni iyi ngiyi. Ni urucabana rwose kabisa. Nabwira nti karibu, sohoka mu gipangu wigerera muri kaburimbo neza.